Ntekereza ukuntu iyo mvuze ngo bambabaje kuva kera mu buto bwanjye, ngo amazi, ngo bagakama amashereka y'abagore babo na bashiki babo kugira ngo babone ibisima n'uburyo bakora ayo matafari. Ingoyi abanyabyaha bari baranshyizeho, Uwiteka yaraziciye. Ingoyi abadayimoni bari baranshyizeho zatumaga mba umusinzi, zatumaga nkora ibyaha, izatumaga nawe umera uko nguko wari umeze, ni ukuri Uwiteka yazikuyeho. Haleluya. Yesu ashimwe. Ni Mama Karabo ugarutse ku biganiro bijyanye no gusenga, ku biganiro bijyanye n'ijambo ry'Imana, ku biganiro bijyanye no guhumuriza imitima y'abantu, ndetse no kongera kugarura ibyiringiro mu bantu. Imana ishimwe. Ubushize twavuganye ko tuzajya tuvugana kenshi, ndetse tugasengana kenshi, ndetse tugahumuriza abababaye, tukita ku mirimo ituma abantu bongera kubona ko Imana ari nyamaboko, Imana iriho. Haleluya. Ndagarutse kandi kugira ngo twongere dusangire ijambo ry'Imana, twongere dusangire kongera gukunda Imana. Amen. Nkibaza ngo mbese mu bikomeye uri gucamo, nkibaza ngo mbese mu bigeragezo uri kunyuramo, ndibaza ngo mbese mu byiza, mu birori uri kunyuramo, haleluya, mu masezerano uri gusohorezwa, uracyakunda Imana n'umutima wose? Ako ni akari gaciyemo. Reka dusenge. Murabizi ko nkunda gusenga, ibintu byose mbikora mbanje gusenga. Uwiteka Mana ishobora byose, Mana y'amahoro, Mana y'amasezerano, El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Adonai, uri umukozi w'umuhanga, uri umunyambaraga wa Yakobo, icyubahiro nikikugarukire. Haleluya. Iyo turebye ibyo waremye, iyo turebye ibyo wakoze, iyo turebye ibyaremwe n'amaboko yawe, haleluya, bidutera umunezero, bidutera gukomera. Iyo turebye ikirere ukuntu kitatugwira, haleluya, iyo twitegereje ukuntu tugenda ku butaka ntibutebere hasi ngo havemo umwobo tugwemo, Mana, ibyo byose bidutera imbaraga, tukavuga ngo n'ibindi byose uzabikora. Haleluya, urashoboye, urishobora byose, uri Imana ihambaye, Mana yacu, Mana ikomeye. Haleluya. Uri Imana yaremye amafi agendera mu nyanja, nyamara iyo umuntu agiye mu nyanja cyangwa mu mazi akenera ibiza kumuha umwuka, nyamara amafi yo ntakenera umwuka. Haleluya. Ibyo byose ni wowe wabiremye, ibyo byose ni wowe wabishyizeho. Iyo twitegereje uruhinja, haleluya, ukuntu ruvuka, rukavukana umusatsi, rukavukana inzara, rukavukana amaso, rukavukana amatwi, rukavukana amaguru n'amaboko, igihimba n'inda, ibyo byose bigaragaza imbaraga zawe, bigaragaza ko ushoboye. Uri Imana iteye ubwoba ku batayumvira, ari kubera ubugingo bw'abagutegereje. Turagushimiye. Haleluya. Iyo twitegereje ukuntu umwana avuka, akavuka adafite amenyo, akavuka adafite amenyo, haleluya, kandi hashira amezi make, hashira igihe gitoya, amenyo akazamuka, akagenda azamuka buhoro buhoro. Mbese turibaza ngo atari wowe ninde uzi aho amenyo y'umuntu cyangwa y'umwana abaherereye? Uri igihangange, uteye ubwoba, turakwizera, turakwiringira. Nicyo gituma tugiye gusenga tuvuga tuti bene data bafite ibibagoye, bafite ibigeragezo bitandukanye, bafite Mwami mu mitima yabo hacogoye, turagusabye ngo Uwiteka umanukane imbaraga zawe, wongere ubafashe, wongere ubashyigikire, wongere ubagirire neza, icyubahiro kikugarukire. Urakoze Mana. Turasengera abarwayi muri uyu mwanya, turasengera abatishoboye, turasengera ibimuga, ababana n'ubumuga. Mu izina rya Yesu, turasengera abantu bafite ibibazo bitandukanye, abantu bafite ibibazo by'amafaranga, bafite ibibazo by'ubuzima, bafite ibibazo byo kubura aho kuba, abafunze, impunzi, abo bose turabasengeye kugira ngo ukuboko kwawe gukomeye, imbaraga zawe zihambaye zaremye ibyo byose, Mwami, zibakoreho, zongere zibazahure kandi zibakize, kandi Mwami, wongere wiyereke abantu. Haleluya! Wongere wiyereke abantu. Abantu twaragutaye, abantu twaragusize, abantu twakurikiye isi, abantu twakurikiye iby'isi, ntitukiguha umwanya. Mwami Yesu Kirisito, ndakwinginze kugira ngo wongere, Mwami, wigarurire imitima y'abantu, icyubahiro kigugarukire, izina rya Yesu rishimwe. Urakoze Mana, urakoze kumva gusenga kwacu, kandi kugiye kubana natwe muri uyu mwanya wo gusenga no gusengera abarwayi ndetse n'abanyabibazo n'abanyabyifuzo batandukanye. Muri iki kiganiro tuzamutse uyu musozi wa Karumeri mu izina rya Yesu. Umuntu wese iyi channel uzayigeraho, uzabona ikiganiro kuri iyi channel, azamuke Karumeri mu mutima we, azamuke Karumeri mu kwizera ndetse no mu mwuka. Dusenga n'Imana, twongere dusa n'ibicaniro, maze Uwiteka adusubirishe umuriro. Ndabizi neza, Mwami, urashoboye, nta gisubizo na kimwe cyakunanira, nta cyakunanira, nta kibazo cyakunanira. Urakoze Mana, turagushimiye. Tumaze gusenga, ndabizi ko mwizeye, ndabizi ko aho uri mu ngorane izo arizo zose urimo, mu bintu byose urimo, ndabizi ko Imana ni iya hose na kure, ibera hose icyarimwe, ni Imana ishobora byose, ni Imana itabara, ni Imana irengera, ni Imana nagiye mbona mu bihe bitandukanye, mu bintu bitandukanye, mu byiza no mu bibi. Ndabizi nawe aho uri ko wayibonye. Haleluya! Ubwo abanzi baduhagurukiraga, ubwo ababisha bacu baduhagurukiraga, bene Data, nimvuga ababisha cyangwa abanzi, ntukajye wumva wa muntu muturanye kubera ko mwatonganye, oya, ahubwo ujye wumva dayimoni, ujye wumva umudayimoni, ujye wumva umuntu ukoreshwa na Satani kugira ngo yangize ubuzima bwawe. Haleluya! Reka turebere hamwe iri jambo ry'Imana, hanyuma dukomeze kuganira. Reka dusangire iyi zaburi, Zaburi igice cy'129, duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo, nidushaka tugeze ku murongo wa 4. Haravuga ngo ni indirimbo y'amazamuka. Ngo umurongo wa mbere uravuga ngo: "Bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanjye, aba ariko ubwoko bwa Isiraheli buvuga none." Haleluya! Aha hari ubwoko bwa Isiraheli, ushyire mu izina ryawe cyangwa umuryango wawe. "Bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanjye, aba ariko ubwoko bwa Isiraheli buvuga none." Kabiri haravuga ngo: "Bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanjye, ariko ntibanesheje." Haleluya! "Abahinzi bahinze ku mugongo wanjye, bahaciye impavu ndende. Uwiteka ni umukiranutsi, yaciye ingoyi abanyabyaha banshyizeho." Amen. Haleluya! Wowe uri kunyumva, wowe turi gusangirira ijambo, wowe ufite ibikugoye, wowe ufite abanzi benshi, wowe ufite ibintu byinshi bitandukanye, nimvuga abanzi wumve na cya kigeragezo cyawe, wumve na cya kindi kikubuza gusenga, wumve na cya kindi, wumve na bwa burwayi. Haleluya! Abanzi bacu ni benshi, ariko umurezi wacu cyangwa se umwanzi wacu mukuru ni Satani. Hari igihe rero atuma abambari be, hari igihe atuma abamukorera, abakozi be. Bene Data, hariho abakozi ba Satani. Hari naho ijambo ry'Imana ryavuze ngo bameze nka se Satani, ni abanyabinyoma nka Satani. Iyo uri umunyabinyoma, iyo uri umunyabyaha, Iso aba ari Satani. Iyo uri umukiranutsi, uba uri umwana w'Imana. Haleluya! Rero iri jambo reka rigufashe. Haravuze ngo: "Bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanjye, aba ariko Abisiraheli bavuga none. Bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanjye, ariko ntibanesheje." Haleluya! Reka tuvuge kuri ibi ngibi. Reba uhereye mu bwana bwawe, reba igihe ibigeragezo bimazemo. Mbese abadayimoni baranesheje? Mbese nubwo bakurwaje, warapfuye? Mbese nubwo bashakaga kukwica, ariko ntiwapfuye? Nubwo bashakaga kugusenyera, ariko urugo uracyarurimo. Kandi nubwo hari ingo nyinshi basenye, ariko turacyahagaze, turacyariho, turacyafite andi mahirwe, haleluya, yo kuzura Umwuka Wera. Amen, haleluya! Iri jambo riranezeza cyane ngo bampize kera, cyangwa se bambabaje kuva kera uhereye mu buto bwanjye, ngo ariko ntibanesheje. Haleluya! Ntabwo bazanesha. Nta na rimwe Satani azatsinda. Nta na rimwe Satani azakurwanya ngo agushobore. Azakurwanya, ariko ntazakunesha. Nuzamura ibyiringiro, niwongera kwizera, ukizera iyi Mana ikomeye ifite imbaraga zihambaye. Amen. Yabwiye Yobu, yabajije Yobu, iramubwira ngo: "Mbese wamenya uko amagufa y'umwana akurira mu nda?" Mbese koko ndagira ngo mbabwire aya magambo akomeye kugira ngo twongere tuzamure ibyiringiro. Nawe koko ubitekerezeho. Ese koko ko umuntu, ngaho nawe tekereza ukuntu umuntu aba ari mu nda, umwana aba ari mu nda, umusatsi uva he? Ese ko tutabona umwana uvutse utugufa turi inyuma y'umubiri? Imana ifite imbaraga zihambaye. Imana ifite gukora kwinshi mu maboko yayo. Imana ifite ubushobozi buhambaye. Ahubwo twebwe icyo tuzira ni uko tutayizera. Amen. Icyo tuzira ni uko tutayizera. Ongera uzamure kwizera, ongera uzamure kwizera, ongera gusenga. Kandi ngira ngo muza, ariko ntiyabizi ko mutazabyinuba, kuko nkunda kubabwira gusenga, nkunda kubabwira ko gusenga bigira umumaro iyo usenganye umwete. Haleluya! Ubwoko bwa Isiraheli, cyangwa uyu Dawidi, iyi ndirimbo y'amazamuka bavuze hano, ni igihe ubwoko bwa Isiraheli bwari buri mu Egiputa. Abari baziranye na Yosefu barapfuye, haza abandi batazi Yosefu, batazi Abisiraheli, batangira kubabaza ubwoko bw'Abisiraheli, batangira kubakoresha uburetwa, batangira kubababaza. Reka mbabwire, bariya abantu bahuye n'akaga gakomeye. Haleluya! Ariko bari baryamanye amasezerano, bari bafite amasezerano. Bariya bantu bakoze uburetwa bukomeye, bwa bundi njya ndeba nkumva birandenze. Ngo hari igihe bakataga ibyondo, bageze ku rwego rwo kujya bababumbisha amatafari, ngo bagafunga ibigega cyangwa bagafunga amazi, ngo bagakama amashereka y'abagore babo na bashiki babo kugira ngo babone uburyo bakata ayo masima n'uburyo bakora ayo matafari. Rero nibo bandikishije iri jambo. Dawidi niwe wavuze ngo: "Bambabaje uhereye kera mu buto bwanjye," ngo ariko ntibanesheje. Kuko amaherezo ubwoko bwa Isiraheli bwaratashye, buva mu Egiputa, buva mu buretwa, haleluya, bugera i Kanani. Imana ishimwe. Iri jambo iyo nditekerejeho, mpita ntekereza ukuntu iyo mvuze ngo bambabaje kuva kera mu buto bwanjye, mpita ntekereza ukuntu Satani yahereye kera mpiga. Reka mbivuge muri iryo jambo. Kuko Satani niwe murezi wacu, niwe mugome. Bya bintu uhura nabyo ukiri umwana mutoya, bya bintu uhura nabyo mu butoya bwawe kugeza ukuze, nibyo Satani akoresha kugira ngo akurwanye. Rimwe na rimwe aba ashaka no kukwica utaragera ku ntego Imana yakuremeye. Ndabyibuka ndi nko mu myaka nka 14, 15, hari ikigo kimwe nigagaho. Kubera ko Satani atashakaga ko, navuga se, Satani yashakaga kunyica, ariko noneho agashaka no gufunga ngo inzira zose, sinige, singire ubumenyi, si Mana yanjye, sinkure neza, simba umwana nk'abandi. Muri iyo myaka, ndabyibuka, Satani yajyaga akoresha umudirecteur w'icyo kigo, akaza mu ishuri, nagira ibyago agasanga ntarishyura amafaranga y'ishuri, yasanga ndi no muri interrogation, agahita anyaga impapuro, akanyaga n'ikaramu ngo sinkore. Umva, ibyatuma utekereza ko wababaye kuva ukiri mutoya ni byinshi. Nawe subira inyuma wumve, subira inyuma urebe, subira inyuma urebe ukuntu abarozi baguhize, subira inyuma urebe ukuntu ko ndabyibuka icyo gihe, Icyo gihe byari n'ibintu bikomeye, waranatsindaga hakagenda undi muntu mu izina ryawe. Ngaha namwe mwumve iyo mibabaro umuntu aba yaragiye anyuramo. Ariko ntibanesheje. Haleluya! Ntabwo Satani yanesheje, ntabwo Satani yatumye yageze ku ntsinzi ye, ahubwo Imana yarambundikiriye, Imana impisha mu mababa kugeza igihe ingereje ku mugambi wayo. Umugambi wayo rega kuri jyewe wari uyu nguyu. Umugambi wayo wari uko nyimenya, nkayisenga, nkayibwira abandi, nkayibwira abatayizi. Haleluya! Imana ishimwe. Ndabyibuka cyane, nibuka ukuntu maze kuba mukuru, reka ibyo mbireke wenda, maze kuba mukuru, sinzi, ubuhamya bwo nzabubaha mu kindi gice, ukuntu abarozi cyangwa se abanzi cyangwa se abakozi ba Satani bagutera ugahinduka umusinzi kandi utari we, utagomba kuba we, ugahinduka umusambanyi, ugahinduka umunyabyaha bikabije, ukagira icyangiro. Ibyo byose bituruka ku migambi ya Satani. Abadayimoni batubabaje kera, uhereye kera mu buto bwacu, ariko ntibigeze batsinda. Utekereje ukuntu abadayimoni bampize kuva kera, nawe ubitekereze uko baguhize. Hari abantu bafite amateka, hari abantu bafite ubuhamya, hari abantu bafite ubuhamya bukomeye, bukakaye, bakubwira ngo ukuntu ngo mama we yaramutwise, amara igihe kinini mu nda, amaze kumubyara bigenda gutya na gutya. Tugiye tubona abantu bafite ubuhamya bukomeye. Tugiye nawe aho uri ufite ubuhamya bukomeye, nubwo waba waravutse neza, ukavukira mu rugo rwiza rudafite ibibazo, ariko hari ibyagiye bikugerageza, hari ibyagiye bikugora. Ibyo byose nibyo iri jambo, nibyo iri jambo ritubwiye ngo bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanjye, ariko ntibanesheje. Abahinzi bahinze ku mugongo wanjye, bahaciye uruhavu rurerure. Icyo bishatse kuvuga hano, uruhavu rurerure ni bya bikomere dufite, bya bikomere wahuriye nabyo mu nsengero, bya bikomere wahuriye nabyo mu miryango, bya bikomere wahuriye nabyo mu nzira, bya bikomere wahuriye nabyo mu rushako, bya bindi wahuriye nabyo muri fiançailles. Buri muhinzi wese yarazaga agahinga ku mugongo wawe, buri muntu wese akaza agakora ibyo ashaka, buri muntu wese akakugenza uko ashaka, buri muntu wese akakuvuga uko ashaka, buri muntu wese, buri kintu cyose kikakugeraho uburenganzira. Ariko Ijambo riratubwiye ngo Uwiteka yaciye ingoyi z'abanyabyaha. Haleluya! Ngo ingoyi abanyabyaha bari baranshyizeho, Uwiteka yaraziciye. Ingoyi abadayimoni bari baranshyizeho zatumaga mba umusinzi, zatumaga nkora ibyaha, izatumaga nawe umera uko nguko wari umeze, ni ukuri Uwiteka yazikuyeho. Haleluya! Umaze igihe kinini urwaye, umaze igihe kinini ufite ibibazo. Hariho abantu bafite ibibazo benda guterezwa za cyamunara, bafite ibibazo by'amadeni aremereye, bafite ibibazo by'uburwayi bukomeye, bafite ibibazo by'abana babo bari mu biyobyabwenge. Ibyo bintu byose ni ibintu Satani yagiye atuzanaho, aducira uruhavu rukomeye cyane rurerure, ariko Uwiteka akubohoye izo ngoyi abanyabyaha bakuboshye. Haleluya! Kandi ndakubwiza ukuri, ntibazatsinda, ntibazanesha, ntabwo bazabyina intsinzi. Komera, komera! Ntabwo bazavugiriza impundu kunesha, ntabwo bazatsinda, ntabwo bazanesha, ntabwo bazavugiriza impundu kunesha. Ndakubwiza ukuri, Uwiteka arahambaye, Uwiteka arakomeye. Ndakubwiza ukuri, Imana yacu ni inyamaboko kandi turwanirira ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Haleluya! Urugo rwawe rurenda gusenyuka, urugo rwawe abarozi bararuhagurukiye, umuryango wawe abarozi barawuhagurukiye. Iyo ni imigambi yabo, iyo ni imigambi yabo. Ubutaha nzababwira ukuntu nabonye inama y'abapfumu n'abarozi n'imihigo bahize, ukuntu bavuze ngo 87% bimwe na bimwe babigezeho. Ariko bene Data, nimuhaguruke dusenge, muhaguruke twongere dusenge, dushake mu maso h'Imana. Haleluya! Nubwo batubabaje, nubwo bakubabaje kuva kera ukiri mutoya, ariko Imana ishimwe ko ukiriho, bivuga ngo ntibanesheje. Nubwo bakubabaje wiga, bakakubabaza ukora, bakakubabaza ushaka, bakakubabaza ugapfusha, ugahura n'ibyago n'amakuba, bakakubabaza uhereye kera, ariko ntibanesheje kubera ko ugihagaze, uracyafite ibyiringiro, uracyafite kongera gushibuka. Niko ijambo ryambwiye ngo naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka, ngo haracyariho ibyiringiro. Haleluya! Imana ishimwe, Imana y'amaboko, Imana y'amahoro niyongere ibazamure, niyongere ibafashe, niyongere ibakize, niyongere ibubakire, niyongere ibubake. Imitima yanyu yarashengaguritse, imitima yacu yabaye nk'ibirere kubera imibabaro, kubera ibyo Satani agenda adutega hirya no hino. Imitima yacu yarababaye, imitima y'abagabo ubu ngubu irababaye. Kera bajyaga bavuga ngo amarira y'umugabo ngo atemba ajya mu nda, ariko mu by'ukuri hariho abagabo barira n'amarira akaza inyuma. Hari abagabo barushye, hari abagabo baruhijwe n'ingo, hari abagabo baruhijwe n'abana, hari abagabo baruhijwe n'ubushomeri, hari abagabo baruhijwe n'amadeni, hari abagabo baruhijwe n'uburwayi. Ongera uhaguruke dusenge, ongera ugirire Imana icyizere, ongera wibuke uburyo yakuremye, ongera wibuke uburyo yakubumbye, ongera wibuke uburyo yaremye isi n'ijuru, wongere uyigirire icyizere. Haleluya! Hari abagore bafite ibibazo, bafite ingorane, urugo rwabananiye, bibajije icyo bakora bakibuze, bazi ko umwanzuro ari ugutandukana. Umwanzuro si ugutandukana. None atandukana n'uyu mugabo uzahura na Satani hirya. Ndakubwiza ukuri, niba utihanganiye uwo nguwo umwe mu bantu, uzahura na Satani hirya. Ntabwo umwanzuro ari ugutandukana, umwanzuro ni ugusenga, hanyuma Uwiteka akabyivangamo. Haleluya! Hariho abagore barwaye indwara zidakira, hariho abagore barwaye ibibazo, bafite ibikomere, bafite intimba, imfubyi, abapfakazi, indushyi. Haleluya! Ariko mbazaniye inkuru nziza, nimwongere muhaguruke, mwongere mufate intwaro mu maboko yanyu, twongere turwane. Nubwo batubabaje kuva kera tukiri batoya, ariko ntabwo batsinze, ntibazanatsinda. Haleluya! Yemwe mwa rubyiruko mwe, yewe wa musore we wakuze uri imfubyi, wakuze mu buzima bugoye, wize mu buzima bugoye, yewe mukobwa ugize imyaka 30, 35, uri kwibaza iby'urushako, uri kwibaza ibyabaye, uri kwibaza uko bizagenda, ongera ufate intwaro yo kwizera mu kuboko kwawe no gusenga. Ongera uhaguruke dusenge. Haleluya! Nubwo batubabaje tukiri batoya kugera uyu munsi, ariko Imana ishimwe ko Imana itabahaye intsinzi. Haleluya! Imana ishimwe, Imana y'amahoro, Imana yo kwiringirwa, ongera uyigirire icyizere, ongera uhaguruke, ongera uririmbe, ongera usenge, ongera ubwirize, ongera usubire ku isoko, ongera usenge, ongera ugire umwanya wo kwatura, wongere wiyinire mu mutima wawe, ugaruke ku isoko y'agakiza nyako. Haleluya! Reka tuvuge ku bantu batarakizwa, abantu batinjiye mu nsengero. Hari ibintu byinshi byatumye mutinjiramo, hari amakosa n'amafuti mwagiye mubona hirya no hino, bigatuma mu nsengero mutinjiramo, mutakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza. Ariko ndababwiza ukuri, icyo si cyo gisubizo. Igisubizo ni uko mumwakira, mukaza guhindura byinshi mwabonye by'amafuti. Nimwongere muze twegerane, muze twongere twegere Imana, muze twongere duhaguruke, muze twongere dufate intwaro mu maboko. Haleluya! Iri jambo riranezeza cyane. Batubabaje tukiri bato, uhereye mu buto bwacu. Hari igihe umuntu yicara akareba imibabaro, akabona mu kuva yabaho atarigera anezerwa, akareba ubuzima yavukiyemo, akareba imiryango yavukiyemo, akareba uburyo yize cyangwa ntiwanize, akareba aho bigeze, ushatse bigenda uko ugenda usanga ibindi bigeragezo, wimutse ku musozi ugiye ku wundi musozi, uvuye mu cyaro ugeze i Kigali uhuye n'ubundi buzima bubi, uvuye i Kigali ugiye muri Amerika uhuye n'ubundi buzima bubi, uvuye muri Amerika ugiye muri Australia uhuye n'ubundi buzima bubi, uvuye muri Afurika ugiye mu Burayi uhuye n'ubundi buzima bubi. Isi nta hantu wayihungira, ibyago n'amakuba ntaho wabihungira. Umuti ni umwe, ni uko mwongera kwegera Imana. Haleluya! Imana ubwayo yarivugiye ngo nimungarukira nanjye nzabagarukira, nimunyegera nanjye nzabegera. Mwe Imana y'amahoro, Imana ni nyembaraga, Imana ni nyembabazi, iteye ubwoba, itinda kurakara. Haleluya! Umuririmbyi umwe niwe wavuze ngo ni data wa twese mwiza, ngo azi intege nke zacu, ngo nuko aradukuyakuya kugira ngo aturinde Satani. Ibuka ukuntu Imana igenda igukuyakuya. Imana ishimwe. Haleluya! Mwene data, kubera ko iki ni ikiganiro cy'isengesho, iri ni isengesho twasenze, twavuze gukomera kw'Imana mu isengesho, tuvuze gukomera kw'Imana mu buzima bwacu. Ndabyibuka ubuzima bugenda buhindagurika, kandi iyo udasenga biragucanga, iyo udasenga nta cyerekezo ugira. Hari igihe kimwe wibwira ngo nubona amafaranga menshi niho uzagira amahoro, ntabwo ari byo. Hari igihe kimwe wibwira ngo ubwo ndi umusore nimara gushaka niho bizagenda neza, ntabwo ari byo. Hari igihe wibwira ngo ubwo ndi umukobwa nimbona umugabo bizagenda neza, ibyo nabyo ntabwo ari byo. Tugiye dufite ingero z'abagiye bashaka bikababera nabi, ariko ibyo ngibyo si byo byatuma tuguca intege ngo ntuzashaka. Ariko urugo rwiza rutangwa n'Imana. Ngo ubwo ndi umukobwa ngo nimbona umugabo ibibazo bizakemuka, reka da, ibibazo ntaho bitaba, no mu ngo bibamo. No mu abasore bati twebwe impamvu nuko turi ingaragu, ntabwo ari byo. Ukavuga ngo umukene ngo nuko nkennye, niwibona n'amafaranga uzahura n'ibibazo, uti nuko ndi umushomeri, ntabwo ari byo. Haleluya! Nuko ahubwo Satani n'abadayimoni be n'abambari be bagambiriye kutubabaza uhereye kera, yabigambiriye ari mu ijuru, amanuka mu isi kugira ngo atubabaze, adukuremo ubumuntu, atwangishe Imana, adukuremo ubumana, Ariko icyiza ni uko atigeze anesha, icyiza ni uko abanzi bacu batanesha. Haleluya! Icyiza ni uko Imana itajya idutanga, itajya iha abanzi bacu kuvugiriza impundu kunesha kwabo. Imana ntijya idutanga mu maboko yabo, Imana ntijya idutanga, Imana ntijya iturekura, ntijya ituma batugenza uko bashaka, mu izina rya Yesu. Urakoze, Mana. Haleluya! Ngwino twongere dusenge. Ongera ufate intwaro z'Imana mu ntoki. Intwaro ya mbere ibe gusenga, intwaro ya kabiri ibe kwizera, intwaro ya gatatu ibe kwihangana. Ntabwo ikizakurokora, ikizatuma wumva utababaye, si uko uzava muri urwo rugo ngo ni uko rukugoye. Nuva mu rugo uzaba unaniwe kumvikana n'umugabo umwe, nugera hanze uzasanga ibibazo birenze 1000. Nuva muri urwo rugo ukavuga ngo urugo rurananiye, reka nduvemo, umwanzuro ni ugutandukana. Ntabwo ari byo. Umwanzuro ni ugusenga, umwanzuro ni ukwegera Imana, umwanzuro ni ukongera kwikomeza ku Mana. Imana yonyine niyo ifite urufunguzo rwa nyuma ku buzima bwawe. Yesu niwe wenyine ufite urufunguzo ku buzima bwawe. Haleluya! Ngwino twongere dushake mu maso h'Imana. Niko Imana yavuze ngo: "Nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazambona." Uwiteka abaha umugisha. Reka twongere dusenge. Mana yacu ishobora byose, watubereye Imana ibihe byacu byose byo kubaho, wagiye uturwanirira intambara ziboneka n'izitaboneka, wagiye udukiza mu byago n'amakuba igihe abanzi bacu babaga baduhagurukiye, watubereye Imana. Reka rero n'ubu ngubu abagabo n'abagore bafite ibibazo bitandukanye, abasore n'abakobwa, Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, Abanyaburayi n'abandi ku isi yose bafite ibibazo bitandukanye, Mwami, uduha imbaraga zo kongera gusenga, uduha imbaraga zo kongera gufata intwaro zo kwizera, uduha imbaraga, udushoboze, wuzuze abantu bawe Umwuka Wera, ubyutse abaguye, utugirire ubuntu muri byose, mu izina rya Yesu Kirisito, amen.